ಆಧರಿಸಿ ನನ್ನ ದಾವಿದರ ಅಧಿಕಾರ
kugira ngo mbashimire ariko uziko kandi kubatuma wenda bakurikira amazina ariko ngira ngo abageni bacu uko batangiye banumva twabashimira bashimira umuranga wacu tukaba twanashimira n'abakwe bacu aribo umwana wacu kuba amasezerano twari twaragiranye atangiza impinduka kugeza uyu munsi akaba afite kugeza uyu mwaka wa Haleluya. Ndagira ngo tugireyo rimwe hamwe n'ibyo ndi musaza Mirira akaba iri kureba Agasa. Agasa Mirira akaba ari mama we dore mu gihe mwampimaga ngo uriya ubwo nkaba ngira ngo hamwe n'abamuzanye hariho n'abakecuru n'abasaza bakomoka kugira ngo nabo bahaguruke bo mubarebe mubamenye ndetse bo n'abase wabo nabo bahaguruke bo n'abanyirasenge na banyina babo bahemuke ni musaza ijundugisi zagende hari abakobwa abandi nabonye bagiye baha amazi hatara mu mutuku wayise burya nanjye tukabasore iminsi mikeya nanjye baza kugira tugasamukana mbabwire rwose nabo bateguye turagushimira umwana wacu murakoze kuba tukweretse umuryango dore y'umukobwa wacu afite umuryango nanjye kugira ngo tugireho rimwe noneho nanjye mbere ku muryango waje umuherekeje kugira ngo uze urebe ahantu umukobwa wacu tumwubakira urugo adusabe rero musaza mukuru